Reba na agenda y'umugabo ya 2005. Ya buri muntu agira agenda ya buri mwaka yandikamo ibintu bye. Afunguye abona wa mugabo w'umwicanyi turi kubona kera yasaga neza, kera yasaga neza ari akabogari. Uyu niwe kiriya kintu ra gisigaye gisa nabi, ntikikiyitaho, ibyanwa nticyogosha, uruhara wagira ngo ni Doni Dangote. Ariko umusore kera yasaga neza. Aguye kuri agenda y'umugabo, yatangiye gusoma muri agenda kera, cyangwa se zino diary ni akantu k'agatabo usanga umuntu agenda akandikamo amakuru ye. Nigeze kugwa kuri agenda ya Slay Queen, ku itariki 15 naryamanye na Titi Brown. Ngaho rero agenda ni akantu usanga umuntu yandikamo amabanga ye nyine, ibintu bye. Yaguye kuri agenda y'iki kigabo cy'icyicanyi byo muri 2005, uyu mugabo zitarasota. Reka bakwereke uyu mugabo yari abaye hate mu myaka yo hambere ishize. Imyaka ishize uyu mugabo yari abaye hate. Barakwereka ku kibuga cy'indege. Ibi nibyo bari gusoma muri iriya agenda y'umugabo, iriya diary. Bimeze bite? Yeah. Hano hari private jet, jet privé. Abantu, uyu mugabo wabaye umwicanyi, wabaye nk'uwasaze, Amerikani, amazina yanjye ni Sanjay. Yari bogari koko, ari umukire, ntabwo yategaga indege. Biriya byo gutega indege ni ibyanyu by'abakene, mutega twegeranye uhuriramo n'abantu benshi. Iriya ni nka twegerane yo mu kirere. Ubundi abakire bagenda muri private jet ya wenyine, nkuko utega taxi voiture. Sanjay Singhania. Bayita Sanjay Singhania, ni icyamamare koko. Reka bakwereke uyu mugabo zitarasota, ataraba muri buriya buzima, yari abaye hate. Bagusubije inyuma imyaka 3. Umugabo ntabwo yikoragaho agakapu, ntakitwaza. काम भी है। Business nicyo kintu nkunda kandi niko kazi kanjye. मेरे पिताजी का Papa wanjye yajyaga arota Hindustan. Ubuhinde kuba yabugira ko aribwo bufite kampani ya mbere y'itumanaho. Umugabo wamwakirizaga indabyo, yaje afite abapampe benshi cyane. मकसद है। Ubu indoto zahoze ari iza papa wanjye, ubu niyo ntego yanjye. देने में कोई कसर नहीं छोड़ूंगा। Nta kintu nzasiga kidakozwe kugira ngo ibyo mbigereho. Umugabo agenda wagira ngo ni perezida baherekeje. Ni uko yagendaga mu myaka 3 ishize bataramukubita ku mutwe ngo zisote, ngo zisote. Umugabo yari umukire koko, umubona ariko ari umwana muto wakize. Mumbai मेरा घर है। Ntuye muri Mumbai. माँ का जन्म स्थान भी। Mama wanjye yavukiye muri uyu mujyi. ये मुझे बहुत प्यार। Urumva ni byinshi bimuzana uyu mujyi. Katurori, mama we niho yavukiye. Umusore dore convoy bimuherekeje. ये Airvoice mobile company है। Hano tugiye rero, afite ikigo cy'itumanaho nk'uko wumva za MTN, za Airtel, nawe afite ikigo cy'itumanaho cyitwa Air Voice. मेरा office. Hano ni muri ofisi yanjye. ये है मेरे भरोसेमंद employees. Abo ubona nibo bakozi banjye nizera cyane. Musore ngubu, muraho, muraho. Dore abapampe, ntabwo agenda wenyine. Buriya nubona icyamamare kigenda kitari kumwe n'abapampe, ubwo re ntayibiriho, kiba ari icyamama re ntayibiriho.